iyo ako karuhuko gato twafashe ikaze. Urakoze cyane, waramutse, uratekanye. Waramutse neza. Bimeze bite? Ni sawa vendredi, ariko ni za Hari umunsi vendredi. uri kuwa gatanu. Iri za vendredi abantu batajya bamenya. Birangira uvuze ati ejo ni weekend sinzakora, ariko nyine ntabwo bikiryoshye nk'imbere. Umuntu yabaga avuze ati ploti y'umunsi ni hehe nande. Iminsi yose isigaye isa. Sinzi umuntu ejo Iminsi yambwiye yose ati isigaye ndebahabonera. Ati mwe muracyamenya n'iminsi, twe ntitukimenya iminsi. Hari waje aha ngaha kuwa kabiri avuga ati ejo weekend tuzabigenda dute. Aha ngaha haracyari kuwa kabiri gusa, nyine tugira igihe nyine tukabimenyera. Abantu barabimenyera nyuma, ariko none ntabwo ari twavuga mu bintu byo kumenyerwa, ariko nta kundi wabigenza. Ni kuba ngombwa kaje karemerwa. Koko warira na virusizi barira. Virusizi baratubwiye. Oya, ejo virusizi baratubwiye. Virusizi rubavu. Uretse ko mwaduhaye ngo gace kacu twenyine ejo barongera kutubwira, ariko nyine ni kubwo umutekano wawe ndetse n'abatumblage nyine ati rwose noneho banyarwanda akazi n'abanyacyambwe byajya ariko nyine nta kundi ni ukuvuga ngo karere ka Rusizi Amplice iwacu ni kuriya alamezu ku ivuko tabasubije rwose kandi mihangana nuko ariko nanone icyo twabwira no kwirinda biba bigerageza kubahiriza amabwiriza, kuko ni ukuvuga ngo niyo hamaze kugaragara abantu umubare munini ungana kuriya mu karere kamwe ratifa hari igihe twari twumva imibare mu mezi yashize kumva nyine kumva ni imibare uko mvuga ati imibare uko mikose kumva umuntu 11 ukavuga ati aba bantu ni benshi byakaze, ariko bikavugwa ari no mu mujyi wose uturere dutatu twose ugize umujyi wa Kigali nta karere kamwe 13 bakongera bagasubira 13 habanje n'abandi batanu. Niyo mpamvu ibintu abantu mudukurikiye muri mu turere twa Rusizi cyangwa se n'abantu mudukurikiye muri za Rubavu n'abadukurikiye aho muri hose icyorezo mugomba kugifata nk'ikintu kiri kiri seriye. Mbere twumvaga nyine ari ibintu byoroshye, ari ibintu biri aho ngaho ukajya kumva no mu bindi bikumva nta kintu bikavuga. Mbere bo twaravugaga ati nta muntu urapfa, turi proud, tukavuga tuti nta muntu uricwa na covid, ubu ngubu ntabwo tuzongera gukerenza. Ibyo rero ngira ngo baratubwire n'imibare n'imibare ukuntu ibi bitangira abantu bavugaga ati nta mwirabura rwose iyi covid ngende bwaranagiye barambwira bati ati reka covid yica abantu mu bihugu by'ubukonje. Ikintu ibintu byagiye bivugwa kuri covid bijyanye n'ibihuha byagiye bivuguruzwa uko iminsi yagiye ishira byagiye bivuguruzwa, abirabura yarabishe abana bakiri batoya, abantu mu gihe bakiri bato rwose iyi covid ntabwo yabahanga. Ati nta muntu ubushyuhe bwahanga mike ririya mike mike ugahitangira kurya ubuzima. Abirabura bamaze gupfa ni benshi, ntabwo wababara habe muri Afurika habe hanze ya Afurika ni benshi. Ibihugu by'ubushyuhe bavugaga ngo mu bihugu by'ubushyuhe ngo ntabwo hagera, none muri Algeria harakonja, Egypt harakonja, ubu se twe turi aharakonja mu Rwanda turi harako. Nukumva ngo rero ni ukuvuga ko iki cyorezo twe dukwiye kugifata nk'icyorezo nyine cyateye isi, ariko kirakomeye kiranakarwanya cyane. Rwose nizera ko ntacyo gishobora kugira. Yewe ubwirinzi rero ngo ni ngombwa. Ubwirinzi wongere usubire mu byanyu byose, umenye ko ugomba kujya ukaraba intoki kenshi gashoboka, ukirinda kujyana n'abantu. Abantu bakirara, hari n'abantu kugeza kuri ubu ngubu usanga bambaye agapfukamunwa bakamanuye, hari n'ababiretse gukaraba, hari n'abatakambara, hari n'abadakaraba intoki, hari n'abadakaraba intoki. Namaze kubibona ntabwo bakaraba barabyihoreye. Uko byatangiye nyine ubona aho hari abantu bagenda ba ingamba basanga bazorushya barazorushya, nicyo giye kugira ngo izi ngamba zikomere. Natwe kubona akarere karimo abantu ha 20 na barenga, urumva rero dukwiye kwitondera. Ku munsi w'ejo byagenze bite? Ku munsi w'ejo rero ku bijyanye n'icyorezo cya covid 19, abantu bafite covid 19 bashya bagaragaye ku munsi w'ejo gusa bagera kuri 13, mu gihe ku munsi w'ejo hakize abandi bantu bagera ku 9. Ni ukuvuga ko kugeza kuri ubu mu Rwanda abafite covid 19 bagera kuri abayirwaye muri rusange mu gihe cyose kuva yagera mu Rwanda kugeza kuri ubu ngubu ari 410, amaze gukira ni 280, abakirwaye ni 128. Hari iminsi twari turimo nko mu kwezi kwa gatanu kurangira, abakirwaye baramanutse bagera kuri za 90 na baramanuka. Ariko nko mu byumweru bibiri bishize, mu cyumweru kimwe imibare irongera zamuka cyane. Kuva iyi ndwara yagera mu karere ka Rusizi ubonye ko hagiye hagaragara, hari imibare myinshi iri hejuru. Kuva aho batangarije ko mu karere ka Rusizi ibyo
twese bihari ko reka twizigira kuri ubana gakize mu kato ariko imwe mu mirenge cyane cyane iyo mu mugi nka hari igihundwe no kuvuga ngo bamwe nyine kugeza kuri ubu ngubu ntago yemerewe gusohoka kugira ngo usohoke ugiye guhaha gusa ushaka no muti kuri farumasi cyangwa dukuka ndo rwose abantu muti nyakarenzo mwe mwigumiye mu rugo no kugira gusohoka mugiye guha kandi nabwo ntago ari bose hari umuntu umwe uvuga ati ngiye ndi incharge kujya guhaha kujya kuzana imiti kujya cyangwa umuntu ukeneye kujya kwa muganga akarere ka Rusizi ni kamwe mu turere sije kuvuga ngo akarere ka Rusizi abantu mu karere ka Rusizi n'abantu bakunda gukora cyane barakora pe barakora niyo bavu rero aba bantu usanga benshi n'abashabitsi bari gushakisha abajya muri Congo abajya hehe hirya hino ubona ko urujya n'uruza uri uhagaze nk'ahantu ukitegereza circulation zo mu mugi gusa babarekuye rero hagaragaye abantu bameze gutyo bakumva akarere kose kandi kuko aba kandi n'abantu bafite n'urugwiro bagira urugwiro cyane wahura n'umuntu rwose ngo biragora hari aho rwose usanga rimwe na rimwe bigorana noneho hari ubucuruzi buhakorerwa ubona ko nabwo rwose ndiyango n'abanyarubavu nabo ni abantu bagira gute n'ibiribwa n'ibiki byose ni ukuvuga ko rwose bakwiye kuba bashaka uko bitwara muri ibi bihe kugira ngo nibashe kugenda neza okay ibyo rero ni ibijyanye na covid turanagushimiye kuri izo updates ariko noneho tugarutse mu nsanganyamatsiko Liliane muri zimwe ziba zigoye zimwe abantu bagira gute ba bavugaho ariko bakavuganaho n'agahinda ku munsi w'ejo mwadukoreye inkuru ngira ngo ya umunsi wa kwa gatatu ya wa mudamu wagize gutya arahohoterwa n'umugabo we ni ihohotera ryo mu ngo rikaba ni ihohotera rishingiye ku gitsina haje kuzamo n'ibintu bimeze n'ingengabitekerezo hazamo n'amacakubiri mbese ni package nini cyane iriya nkuru wenda nk'umuntu wayikurikiye turaza no kuwiza kwishyiramo kugira ngo dufashe n'abantu batabashe kuyikurikira babashe kumenya se byifashe bite rirya ni ihohotero rimwe ryo mu muryango yego ugasanga umugabo arahohotera umugore ariko adasize n'abana be kuko n'abana be baravuga bati rwose papa aragufata gukubita ku gikuta tubaze gufata umwana w'imyaka 12 ukamukubita ku gikuta gufata umwana w'imyaka 12 ugashaka kumwangisha baba we ni ukuvuga ngo ntago ni ibintu twavuga ko bidakwiye mu banyarwanda ariko nanone nta byera ngo de hari aho biba biri hari n'aho biba biri kugeza kuri ubu ngubu bitaramenyekana niyo mpamvu umunsi ku munsi usanga iyo byageze kure ugashiduka umuntu yishe undi yego ugasanga mu karere ka runaka ngo umugabo yishe umugore umugore yishe umugabo umwana yishe se cyangwa yishe nyine cyangwa se wabo ibyo byose ntahandi bituruka ni bya bindi nyine iyo byaraturutse hasi ugasanga wenda ababyeyi hagati yabo ntibumvikana cyangwa ababyeyi ntibumvikana n'abana babo yego cyangwa se ugasanga abana bananiye ababyeyi babo nabyo birashoboka kuko ari umwana ushobora kunamira iwabo akanywa bya biyobyabwenge bikamuviramo kuba yakwitwara nabi iryo hohoterwa rero niryo tugiye kuganiraho by'umwihariko w'abantu mudukurikiye mudufashe mutubwire munadutungira agatoki kuko hari ahantu biba biri ariko usanga bitaramenyekana cyangwa aratinya kubivuga ejo twakugira ubutumwa bavuga bati bamwe mu bagore cyangwa se n'abagabo bahohoterwa umwe muri we uhohoterwa nabivuga hari inkuru wabonye kuri Twitter ya wa mugabo wakubise umugore akavideo kakaba viral kakagenda cyane noneho umugabo baza ku Evariste namwibutse baza kuza ngira ngo no muri Gisagara baza kuza kumufata kumujyana ariko ejo twitindi nabonye nivuga yuko uriya mudamu yagiye kuvuga ati nyabuna mungarurire umugabo wanjye mu munte ibyo bintu bikunze kubaho cyane Latifa ugasanga umugore arahohoterwa umunsi ku munsi ariko ugasanga abikibanga umugabo we ni byiza ko bikira mu ibanga umva mu rugo agomba kubibanga ry'urugo yego ariko nageze ku kintu cyitwa ihohoterwa ntusasanga mwe twavugaga umuntu yishe undi uko waramubikiye yagukubise rimwe gukubita kabiri gukubita gatatu kane gatanu nk'uriya mugore urabona abaye ari uwihimura uriya mugabo urabona yamukorera iki ni ukuvuga ngo hari ibintu umuntu akora akorera mugenzi we ukabona uwo muntu bwararangiye erega ntabwo iriya aba ari inshuro ya mbere exactly biba ari biba ari ibintu byatangiye inshuro y'ijana cyangwa ijana na makumyabiri cyane akenshi uzacunge bikagera aho ngaho ukumva birakurenze urabirambiwe ugifatira nabi gitangira ntabwo biba byakubagerageze hariya ni ukuvuga ngo ikindi kintu gikunze kubaho hari ukuntu
Erega ntabwo hahohoterwa abagore gusa, twabivuze ko hari n'abagabo bahohoterwa, hari abana bahohoterwa, mu muryango wabo ihohoterwa nyinshi byinshi cyane. Yego. Noneho ugasanga umugabo arahohoterwa n'umugore we cyane, ariko uko ari umugabo akavuga ati njye nimvuga ko bankohoye nabivuga hehe, ibintu baransika, barafata nk'umugabo w'inganzwa mu rugo, yego, barafata nk'umugabo nyine uciriritse wacitse amazi, umugabo usuzugura n'umugore, kandi nyamara ibyo ejo nejo bundi ugasanga bigize ingaruka ku muryango wanyu, bigasinya no kuba abantu bakicana n'abana no kubona papa wawe n'umwe bitumvikana, usanga babararimo bagiye mu muhanda, ngira ngo urabizi bari abana mu muhanda kenshi babajije akubwira ati nahunze amakimbirane, nahunze papa, nahunze inkoni za mama, nahunze kuba mama na papa barwana umunsi ku munsi. Ibi rero biragira ingaruka ku bana mu Rwanda, tuvuge ngo abana b'u Rwanda ibi birabagiraho ingaruka, kuko n'urwana umwana kureba uwibahetse ababwiriza mu mugongo, ejo nejo bundi nashaka umugore azavuga ati njyana papa yajyaga kubita mama, yewe abasi yuko nyine karakteri z'umugabo cyangwa se kugira ngo witwe umugabo ari uko ugomba kuba ukubita umugore wawe cyangwa se umugore n'ukubitwa na mama yarakwitwaga narabibonaga, ugasanga rero akenshi bigira gute bituma umwana akurana imyitwarire atagakuranye, tukibaza hakorwa iki kugira ngo iri hohoterwa ribashe gushira. Turaza kohereza umwanzuro wacu, ariko namwe mudufashe mudukurikiye abantu mudukurikiye mutubwire mubona hakurwa iki kugira ngo iri hohoterwa ribashe gucika. Okay. Kuko hari ibintu byinshi byagiye bicika, murabyibuka mu Rwanda rwose byinshi byinshi, umukuru w'igihugu niwe uvuga ati twarwanye intambara nyinshi zikomeye cyane, ariko none iri hohoterwa ryo turarikora hehe, noneho hakurwa iki kugira ngo ihohoterwa ribashe kuba ryashira. Twajya tubona ko hari abadatanga amakuru bahohoterwa, ntibatanga amakuru kubera impamvu zitandukanye, ugasanga wenda ashobora kuba ari kubikira ibanga umuryango we, wenda bataseka, twajya tubona ko ibi byose kandi bishobora. Hari n'ikindi kibazo cyagiye kigaragara cy'uko umugabo akenshi niba ari ukubita umugore afite uruvugiro, afite ahantu nyine umwe avuga ngo uhagarikiye n'ingwe aravoma, uvuga ngo uramukubise ariko agiye kurega nimugoroba wa mugabo nta n'urushyi bamukojeje aragasabwa iya wikoreza ubusa bw'iki. Urumva twagiye tubona ikesi zikomeye, ubwo ati ndagukubita nzakwica murambo wawe ntibazawubona, waramubonye mu murenge ni muri Gasabo ariko bikose umugore wakubiswe nawe ni inkuru ya hano yakozwe na Ndahiro Valence Papinda yiruka, umugore akavuga ati njyewe umugabo wanjye aramuhotera aramuhita yari yamukuye amenyo, icyo gihe avuga ati yakwiriye yari ari muri Daso, ariko nanone njyewe ugiye kumurega umugabo wanjye n'ubundi aba muri Daso afite umugore ngo ubwo nuvuga ngo ni wundi mugore cyangwa tubyiteze ni inshuti ye simbizi, yego, ngo iba muri ribu ngo ibintu nk'ibyo ngibyo, ugasanga hari bamwe mu bantu bakurira bagenzi babo ihohoterwa ntibahanwe nk'uko bikwiye, ibi nabyo bishobora gutuma ryahohoterwa rifata indi ntera kuko bigatuma wa muntu kuko atahanwe akomeza kuba yakora no n'ibindi birenze ayo mahoro kazavamo no kuba yanakwica. None se arakubwira ati nzakora ibi byose nta muntu uzamenya icyakubayeho, kubera ko aho uzajya kurega hose bizagera gute ntacyo bizafata, noneho bikababaza cyane iyo umuntu muri abangaba yishe mugenzi we, mujya kumva ubuyobozi buravuze ngo mujye mutangira amakuru ku gihe, mujye muvuga rwose ibintu byafata intera, yaravuze cyane ntimwagira ikintu mukora bimuviriyemo urupfu, nyine ugasanga uri kubivuga ureba hasi washwawe, ariko mu by'ukuri hari ikintu wamenye, nk'ubu nk'uyu mugore ndabizi yuko hari umuntu umwe mu bayobozi uzi ikibazo cyabo. Oya, nuzo kumva inkuru neza, ubuyobozi buravuga ati iyo kese rwose n'ubundi iri muri ribu ibiki ngo ntacyo twayikoraho, ntacyo mwabikoraho, abantu bakomeje kwicana, umugabo ari guhiga umugore ati navuga ngazamuca umutwe, umugabo akomeje guhiga umugore akifashisha n'abana kugira ngo bamushake bahinge mama wabo, ariko byarangiye nyine kuko twakoze iyo nkuru, kuko twakoze ubwo buvugizi n'ubundi umugabo ubwo twakoraga iriya nkuru bahise batangira kumukurikirana, yego, ariko nanone ibintu bikajya bikurikiranwa kuko byageze mu itangazamakuru, ntugategereze ko umuntu ajya guhamagara umunyamakuru mu gitangazamakuru runaka kugira ngo amukorere ubuvugizi, kandi namwe aricyo mubereyo rero, ubuyobozi bwo gukorera abaturage ubuvugizi no kubakemurira ibibazo ni mwe ba mbere bo gufata iya mbere kugira ngo iri hohoterwa ricike. Niyo mpamvu rero uyu munsi ibyo tugiye kurebera hamwe, tugiye kureba murabona hakurwa iki, ese bayobozi byarabananiye iby'ihohoterwa mubona mutabishoboye, inzego zindi zibishinzwe zose harimo za mije prof, harimo iz'ubutegetsi bw'igihugu, harimo segment zigiye zitandukanye,
ndavuga ngo ni imiryango runaka ego irebe bitanye ni hohoterwa kandi imiryango yinjiza amafaranga umva oye njiza injiza amafaranga menshi riyane menshi muri contabilite yanyu ariko nanone kabakare amafaranga koreshwa iki mu gihe abantu bagihura ni hohoterwa byose umunsi ku wundi ntabwo mu kigera kuri tere ngo murebe uko byifashe none si ibi ngibi tuvuga bo ntabwo baba babyumva ibi byo niba byumva izi nkuru niba zizi aho mu mirenge wabo niba babihari cyangwa se wenda izi ONG ziracyafite intege nkeya mu gukorana n'abaturage birashoboka ushobora kuba wenda abaturage bataranazimenye batazizi cyane kugeza kuri ubu ngubu dufite isange one stop center yego umva irahari mu gihugu hose kuri ibitaro hose irahari henshi uzayisanga ariko ugasanga abaturage ntibayizi ntibayigana ntibazi ahiba murabona hakora iki nk'uyu nguyu yari kugenda rwose akinjira muri isange akazavamo ikibazo cye kirangiye ibintu bitaragera baguha n'igitanda reka sije kuvuga ngo n'uyu nguyu mana nyagasaki ugeze mu ntara zitandukanye abagore barakubitwa mu mujyi wa Kigali n'abagabo kandi nuko n'abagabo barahohoterwa n'ikese y'umugabo wakubiswe n'umugore yishakiye ngo bafitanye amakimbirane ariko noneho icyabayeho ndagisa n'icyasembuwe abantu ntazi badakomeye amahembe ariko noneho yashatse umugore aravuga ati nta mpamvu ko twakodesha mfite inzu iwacu bansigiye yicara muri ya nzu rero buriya umugore buri bajya mu nzu uyu mugore ziwabo n'umugore zirikumaze nayo umugore anamushaka rwose babyarana umwana wa mbere babyarana umwana wa kabiri kwa kundi rero urabizi uyu mugore afite amafaranga cyangwa se yumva ari mu nzu n'ubundi ye hari akantu kazamuka nk'uko umugabo avuga ati inzu niyange nzagukubita nzagusohora bamwe na bamwe bagira iyo myitwarire ukora akazi keza kurusha umugabo wawe amafaranga wowe bosi w'urugo ni wowe ugomba kuba umutware uko yatahaga avuye ku kazi yikubitiraga umugore hari indi mpamvu nanone yakomeje kugaragaza ko ikomeje gutera ihohoterwa rikorerwa mu ngo ikintu kijyanye n'ihame ry'uburinganire aho rero Liliane ntibazigera babyumva kimwe isi zarangira hatangiriye uburinganire abantu benshi ntimugeze mu cyumba njyewe mpora mbivuga umunsi ku munsi uburinganire ntabwo twigeze tubwumva ntabwo twabwumvise pe ijana ku ijana jamais hari umuntu wumva ko kugeza kuri ubu ngubu kuba bavuga ngo uburinganire akumva ko rwose ari ugukora icyo ashaka mu rugo rwe akumva ko umugabo ntacyo akwiye kuvuga ati wa mugore we akumva ko agomba kuba nyine nawe afite ububasha bungana n'umugabo kandi nyamara umugabo ahora ari umugabo umugabo yamye ari umugabo azahora ari umugabo uzahora uri munsi y'amategeko ye gutyo ako nituvuga amategeko nituvuze yandi akandamiza ntabwo azagukandamiza inshingano ze nk'umugabo zizaguma ari za zindi n'inshingano zawe nk'umugore zizaguma ari za zindi noneho mwebwe mwuzuzanye mukurikije uburyo inshingano zanyu zireshya n'ukuntu zimeze ntabwo uzaba uri umugore ngo nuko ari wowe uhembwa 780 izo nzu murimo ari wowe uzaba papa umugabo ukuntu imana yamuremye ni umutware w'urugo ari umukene ari umukire ni chef de famille kugeza atazagafata umugore abantu benshi rero hari abo twigeze tuganira ni mu karere ka Nyamagabe ndabyibukana umwaka ushize nabi ndabyibuka abagabo bavuga ati mwatubabariye abagore bakabasha kumva neza ibijyanye n'uburinganire nyine erega ntabwo kuba uburinganire bwaraje gukuraho cya cyubahiro cy'umugabo cyangwa se cy'umugore munsi ku munsi hari ibintu bishya bigenda biza ariko hari na n'ibintu bitagomba gucika cyangwa se ngo biveho icyubahiro cy'umugabo ntabwo cyava mu rugo rwe ratifotiyo agomba araba akigomba kandi nanone iyo ugaragaje ko uri hejuru y'umugabo n'abana bakura babona ko nyine papa wabo ntakintu avuze none ubwo wari umugabo wabigenje ute ugasanga umugabo yarakandamijwe mu rugo ni wa ngo nawe ashaka niba ari abantu nzi ashaka kugira ngo yifande rwose kereka wakora nk'ubukangurambaga akajya muri raro kandi ni abantu b'abasirimu ariko ugasanga papa wabo yarakandamijwe mu buryo bushoboka cyane ku buryo umugabo afata ijerekani akajya kuvoma abana be bicaye aho ngaho bitewe n'uburyo nyine mama we ameze areba papa we ibibazo byo mu miryango bibaho
ariko nanone papa wawe wakurize akakurira amashuri ugeze igihe ubonye akazi utangiye kumufata nk'aho igikoresho cyawe nk'aho umukozi wawe urugo nuko uko ngo amaze kuba gusaza ageze mu gihe cyiza kugira ngo ubashe kumwitaho wa muba hafi none utangiye kumukandamiza iryo rero ryose ni ihohoterwa rikomeje gukorwa mu ngo umunsi ku munsi mudufashe rero namwe mutubwire aho muri byifashe bite murabona se hakorwa iki kugira ngo ihohoterwa ribashe kuba ryacika reka rero dukurikire iyi nkuru tugaka mu kanya twakira ibitekerezo byanyu nimero ni iyo ngiyo ni 0786686503 cyangwa se duhamagara kuri 0786655705 bimaze igihe nkubitwa avuga ko tutasezeranye akambwira ko ntacyo apfana n'abatutsi akambwira ko ari byo bigira akambwira yuko afite undi mugore ngo utabyara akambwira ko nabyaye abakobwa gusa kuri mikoro za BTN TV nikoze mediatrice uzwi ku izina rya Fifi utuye mu kagari ka Nyabugogo mu murenge wa Kimisagara akaba ari mu karere ka Nyarugenge n'ikiniga cyinshi harimo kutubwira ukuntu ngahozwa ku nkeke n'umugabo we bashakanye witwa Musafiri Thomas ngaho amuhora mukubita ngani namuziza yuko ngo yabyaye abakobwa gusa ngakanamubwira yuko ntacyo apfana n'abatutsi avuga ko tutasezeranye akambwira ko ntacyo apfana n'abatutsi akambwira ko ari byo bigira akambwira yuko afite undi mugore ngo utabyara akambwira ko nabyaye abakobwa gusa avuga ko kuwa gatanu w'iki cyumweru dusoje ngo byaje kuba kure kubi ngo kubera yuko yamukubise hamaze kunywa pirimusi akamukubita ivide akamumena ijisho akanamukomeretsa mu kiganza akanamurya n'amenyo mu mugongo kuvugana na mediatrice buro kuwa gatanu ngira gutya nago nari ndi mu rugo nari nagiye Nyabugogo ndaza nka saa moya yamusanga arimo kunywa inzoga n'undi mugabo ariko ubwo uwo mugabo agenda n'ubushize nkubita niwe bari kumwe amugura gatanu eshatu nawe agura Knowless ebyiri arambwira ati se nkugurire inzoga nambwira na nzoga nshaka baricara baraganira ubwo abwira umwana ngo najye kuzana amata umwana agiye kuzana amata nanjye nsa n'usohoka njya hanze ariko agira ngo nagiye numva uwo mugabo aramubwiye ngo iki kigore waracyoroye yangana iki kigore waracyoroye ngo ntujye ukikubita ngo niyo mpamvu ngo kingana kuriya numva ndaramubwiye ngo ndamukubita ngo ariko nyine araceceka ngo kugira ngo atiteze abantu nari ndi hanze ubwo muri iyo minsi akaba yari afite amafaranga mu by'ukuri ntago nzi umubare wayo icyo nibuka nuko yaje akambitsa amafaranga ndayabika yari 1,960,000 avuye ngo kugurisha ahantu ndamubaza nise isambu ufite wayigurisha 1,950,000 ngo nukambaza ubusa ngo sinasezeranye nawe ngayo bampaye yose n'ushinzwe kuyamenya amafaranga narayabitse nyamara n'iminsi ashize iminsi araza uwo munsi ari kumwe n'uwo mugabo barasohokanye aramuherekeza bafite za nzoga aragaruka agarutse iza mfata mu ijosi arambwira ngo mpa amafaranga yanjye ndamugana amafaranga ko hanyatse ukambwira ko ugiye gucuruza amavuta yo kwisiga Nyabugogo mfite amafaranga yawe angahe ko amafaranga wampari 30,000 ngo nyine njye kwishyura iseta mwishyura iseta andi mafaranga wampaye ngo ndakubwira ngo mpa amafaranga yanjye ese afata rya cupa rya Knowless ari kubitanga nitura hasi no mu mutwe no mu mugongo aho yandumye nituye hasi mvuze induru ariko abana bari bahari yanemesheje ikariza mu gitsina arayikurura ndakomereka kuwa gatandatu nibwo nanyaraga nkanyara amaraso ubwo twavuganaga yari ari mu buhungiro ngo kubera yuko umugabo we yamubwiye ko azamuca umutwe ariko nanjye yarabimbwiye ko azanyica ngo naho tuzahura mu muhanda abibwiye n'abantu benshi ko niduhura mu muhanda simuha amafaranga ye azanca umutwe cyangwa akankuramo n'irindi jisho icyifuzo cyanjye nagira ngo mbashe kugenda mu nzira nihishahisha ko n'ubundi ishe nanaje hano nihishe
mu gushaka kumenya ukuri kubivugwa ku murongo wa telefone twavuganye na Musafiri Thomas dutangira tumubaza nimba koko yaba yarakubise umugore we mu ijwi rye ryeruye avuga ko ibingi batabona ko byakagombye kuza mu itangazamakuru ese ubwo uragira ngo nibyo ngibyo urimo kumbaza uragira ngo bimarire iki ko none se inkuru no kurega ntibiba bitandukanye nge ko ntarimo kurega kandi kandi mfitiye amafaranga yatwaye amafaranga yatwaye amafaranga miliyoni mfuzaga ko yampereza amafaranga yanjye akagaruka mu rugo tukabana nkuko bisanzwe kuko nta kindi napfaga nawe kavuga ko atari bwo bwa mbere mukubita nibwo bwa mbere mukubita kuko nta bindi bimenyetso bihari abana b'abakobwa batatu Musafiri yabyaranye na Mediatrice umukuru muri bo twise Cadette kubwa impamvu z'umutekano we ndetse n'imyaka y'ubukure avuga ko nyina ahozwa ku nkeke ndetse nabo ngo bakaba baraye bavuye kwa se bakamena ijoro ngo bitewe n'uko nawe yamukubitaga ngamuziza yuko ari we nyina yahaye amafaranga akayabika ushatisha ngo uyu mugore ahantu hose ikaretse hose nta muntu atahaye nimero na bari abaganga bepfiri ngo nimufata ngo nzamukata umutwe kandi nanjye akaba yaramoraga ubusa akajya nkubita umunsi umwe mama yarayagiye bwaracyango bituma umugere wo mu nda hano impamvu nabyimbye yankubise ku gikuta nawe ukubise ku gikuta aguhora iki se ngo mama natazana amafaranga ngo natwa zatwice mwara ihangane wirira nese mwavuye mu rugo gute nimugoroba njyewe twari twajyanye ngo twari twazanyaje guhiga mama ndanyeje ndavuga ngo nago natanga mama atamwica njye nsubira inyuma njya kuriza barumuna banjye turasohoka kugira ngo ataza kwa yari yavuze ngo aranyica ngo ribi mufunge yashakaga kukwicira iki se ngo kuko ngo mama yamutwariye amafaranga yakwica ngo wari uyabitse ngo nimubwire ahari ku murongo wa telefone tuvugana na Vuguzi Gasharire umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara avuga ko ikibazo bagikurikiranye nubwo ngo uyu mugore avuga ko ubuyobozi ntacyo bwabikozeho ngo ikibazo bamaze kugishyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha RIB umva ukuntu byagenze mu ijoro ryo kuri 30 saa sita z'ijoro umugabo yarwanye n'umugore uti byatewe n'iki nkurikiye statement batubwiye umugabo yari afite moto arayigurisha ayigurishije umugore ntiyamenye aho amafaranga yagiye noneho umugabo ajya iwabo ajya kugurisha isambu ayigurisha miliyoni ayigejeje mu rugo umugore amenya ko isambu yagurishijwe amafaranga ari mu rugo arayafata arayatwara ayatwaye amafaranga aragenda agura iseta mu isoko noneho ikindi gice aragihisha ahisha 1600 noneho twe tumufashe muri iryo joro bari barwana tumugeza kuri RIB umugore atubwira ati njyewe umugabo yantwaye amafaranga yagurishije moto none nanjye ahangaha nayabonye agurishije isambu ejo atazongera kuyarya akayamara none nanjye ntabwo nzamusubiza ubwo ikibazo tugisiga mu maboko ya RIB ariko nk'ubuyobozi wumve uko twabikoze uze kuri RIB urebe ukore iyo investigation sinzi ikindi twagira gukora ariko kuvuga ngo umudamu ntabwo twigeze tumufasha ikibazo kiri mu butabera sinzi impamvu atakubwiye iyo be uyu mugore kavuga ko ngo uyu mugabo ahora amukubita ngo amubwira ko yabyaye abakobwa gusa ngo ndetse ibyo ngibyo no kugira ngo agaragaze no kumvikanisha ikibazo ariko ubundi ntabwo ari ahubwo afitanye ibibazo by'intuza by'ubwumvikane bushingiye mu mitungo icyo ni ikibazo kiri gukurikiranwa na RIB kandi RIB ndibaza ko n'uyu munsi yari yahamagaje umugabo ariko ibindi wabibaza RIB ukabaza aho dosigeze ko ibiri mu maboko ya RIB nta agende kwabikoraho bari muri iperereza ibivugwa n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara bibaye ari ukuri ikibazo baragikurikiranye kuva tariki 31 hakwibazwa impamvu uyu mugabo atigeze afatwa ngo akurikirane icyaha cyo gukubita no gukomeretsa uyu mugore we kugeza ubwo umugore yahisemo kumenengana akajya mu buhungiro ngo kuko umugabo yahise amuhiga bukware avuga ko ngo yamukata umutwe ngo ubundi akajya kumurira impungure kugeza ubwo uyu munsi twabikiraga kuri Twitter inzego zikongera gukurikirana iki kibazo nk'aho ari bundi bushya amakuru twaje kumenya ubwo twakoraga iyi nkuru ahagana ku isaha 9:17 z'igicamunsi nuko uyu mugabo Musafiri Thomas yari yamaze gutabwa muri yombi urwego rw'ubugenzacyaha RIB bwatangiye kumukoraho iperereza BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi. Okay, nyango rero ibijyanye n'aya makimbirane cyangwa se n'ihohoterwa ryakorewe uyu mugore
ihohoterwa rishingiye ku mutungo uko twabona kuko bapfuye amafaranga ariko none amafaranga rya nazadukoraho abandi n'arishara ku mafaranga abashakanye amafaranga ateranye inshuti amafaranga rero buriya ntago ajya tuma abantu bumvikana ririya niyo abantu ari abakene ntakuzi nawe utanzi nta kibazo tuba dufitanye ariko duhuriye ku kintu gituma tugira amafaranga dukoranye deal hakazamo amafaranga bishobora kutuviramo urwangano rubini niyo bavuga ngo hangana bakundanye cyangwa se ngo hangana n'ubundi abanywanye ariko tugarutse kuri iyi nkuru ni inkuru ibabaje ni inkuru ntabwo nifuza kwisubiramo cyane ariko niba kwisubiramo hari ikintu bizafasha uyu nguyu cyangwa se n'undi muntu ufite ikibazo nk'iki ngiki tuzayivuga kenshi gashoboka BTN allo uyu nguyu yagiye yaramutsaga nimero rero ni 0786685 cyangwa se 0786567 5 uraduhamagara cyangwa se utwoherereze ubutumwa ubundi twakire igitekerezo cyawe kubera yuko ntago buri muntu wese abyumva gutya kandi nshakumenya kuntu buri muntu wese yumva kino kibazo allo BTN mwaramutse muri bande muherereye uravuga ko ikibazo ari urukundo ruke gutangana kurekana uva ngo ndarekera umugabo izi nshingano zazikora mu rugo n'umugore nawe arekera ngo nanjye n'umugore zajya ngo ibi ngibi byo nshoboye iyo sitopu itarajyaho n'ubundi buri munsi ni urusaku n'induru ni ugukura n'amenyo rwara kuri rimbo polisi abantu baza mu rugo kubahunga buri munsi aho yabayeho kure ukaboka aho banarekera umugabo ngo izi resosabiriti yego abikore umugabo nanjye zajya mukora ibi ngibi n'abana bakora ibi yego hataraboneka ibyinshi mu rugo n'ubundi buri munsi ni urusaku urakoze cyane noke asante sana kuvuga inoke we icyagarutseho uyu urebye ni ubwa buringanire kumva ko nyine umugabo hari ibyo agombwa nk'umugabo ndetse n'umugore nawe akagira inshingano ze muri rusange hakabaho kuba mu byumba kimwe atari ibyo bombori bombori zahora BTN allo mwaramutse neza yego Claude iryo ryari ijambo rya Claude ngo nuko bibabaje ukomeze muduhe ibitekerezo mutubwire icyakorwa twa Jean Lambert ndabakurikira nteka message irafatanye cyane kandi uraza kwifatanura ndaza kwitandukanya mu kanya allo BTN allo oui mwaramutse
arimo arakwisuburiza rero arakwisuburiza yati uriya mugabo yakoze ihohotera nubwo uwo mugore yaba ari mu makosa kwihanira ntibyemewe yamushyikiriza ubuyobozi bakamurenganura ati rero nakaterwa urumukwiye ndavuga igihano kuko ashobora kumumugaza cyangwa agakurizamo no gupfa uyu ni Felicite ari muhanga aradusuhuza cyane Felicite rero nawe turagusuhuje cyane ati na mukurikira kurikiranwa allo BTN allo oui naramutse neza yego Josiane Kicukiro yego umudamu yarahohotewe cyane gusa nabonye iyo ndebye nsanga igituma bamuhohoteye ni ukubera ko yabajije ibyayo by'iyo moto ni ukuvuga ngo rero harimo abagabo benshi babyitwaza ko baba batarasezeranye n'abadamu babo bagashaka kugurisha imitungo abadamu babo batabizi nubwo leta idushishikariza ngo tujye kumudusezerane ariko burya nta mugore uba wanze gusezerana gusa ahubwo ntabwo ushobora gufata umugabo ku ngufu ngo tujye gusezerana ntabwo bishoboka ahubwo wenda nka leta hari ikintu yazakora kugira ngo wenda abagabo nabo bajye bumva yuko wenda abagore bafite agaciro yego natwe abadamu ntabwo turishyashya yego abadamu usanga wenda bishyira hejuru yego bakishyira hejuru bakumva yuko bagomba gusuzugura umugabo bitwaje ngo ni uburinganire ibyo nabyo ntabwo ari byiza none Josiane wowe ubona impamvu ibitera ari uko abantu baba barabanye batarasezeranye oya ntabwo ariyo mpamvu ibitera kubera yuko buriya ujya kubana n'umuntu mwarakundanye ntabwo cyane yego ahubwo mbona ari uko iminsi igenda ishira ariko urukundo rugenda rukonje niba umugabo umaze kubyarana kabiri umugabo akareba ko nta kamaro kimaze noneho wenda yaba agiye hanze yareba umukobwa yakubita umukobwa mwiza ijisho ati umugore wanjye yashaje ntabwo ari uko babana burya bajya bavuga ngo hubaka imana kandi koko hubaka imana ntabwo kubana aho harasezeranye kimwe n'uko mwasezerana hashira ukwezi mugatandukana mugasaba ntabwo rero kubaka ari ugusezerana ahubwo kubaka ni ubwumvikane n'urukundo nawe ugarutse kuri rwa rukundo urabona hakorwa iki ese ugira ngo si bigoye ese kuko gutera abantu urukundo ko biragoye cyane biragoye pe burya hari ukuvuga ngo wenda hari gukora iki turavuga ati dukora iki ngiki kugira ngo urwo rukundo ruzaboneke ariko mbona nabo kubera yuko hanze hano hari abagore beza pe hari abakobwa beza noneho niba umugabo yarashatse kera umugore mubi cyangwa se sinamubi ahubwo ni uko ubungubu ari kumubonamo ko ari mubi kubera ko yamaze kubyara yamaze kubyara yanabyishyizemo ko ari mubi no kubyishyiramo yanamuhararutswe rero iyo amaze kubyishyiramo urumva ntacyakorwa hanze agenda areba abakobwa beza hanze akavuga ati umugore wanjye nyamara nshatse namwirukana ugasanga ya makimbirane aravutse ugasanga imitungo atangiye kuyigurisha yishyira wa wundi yabonye ko ari mwiza ugasanga rero amakimbirane ntaho agiye kuzamukira urakoze cyane Josiane tumushimire rero Josiane rero ati ibintu bijyanye n'urukundo ntabigarutseho tugana rero no ku musozi ndashaka kumenya opinio yawe we ni iyihe abantu mukomeje kuduhereza ibitekerezo ngira ngo insanganyamatsiko yacu turayi n'ubundi tugiye kuyisoza kuko amasaha yaadufata twihaye yageze ariko nyine murakomeza muduhe ibitekerezo turabyakira nta kibazo icyo ngewe navuga icya mbere wenda benshi bagaragaje ko hakenewe kuba ari rwa rukundo urukundo rugenda rukonja ku minsi igenda ishira ariko nanone ikintu gikenewe cyane burya Latifa
iyo ubana n'umuntu igihe kinini nje ntekereza ko ukugira ngo ugende umwanga ahubwo rushaho kugenda umukugenda umumenya hari umuntu uzi wese nta na kimwe kibura numva ko ibyo byagukuye kuba ubwo umuntu yakita kukuba hari umuntu afite azi w'agaciro noneho ko iminsi igenda ishira urugo rukundo rukaba rwakiyongera ku bijyanye n'amateka kuko umuntu mufitanye n'abana nubwo mutaba mufitanye abana ariko murabana n'umuntu mara umunsi ku munsi umuntu kumenya kuva mu gitondo kugera nimugoroba akakumenya wowe Latifa wariye waryamye wagize ute yakugaburira igikeneye rero kuri bijyanye n'urukundo hakeneye bya biganire bwa bukangurambaga umunsi ku munsi ya miryango mugerageze mushyiramo imbaraga murushaho kwigisha abantu umunsi ku munsi inyigisho zirakorwa ariko mbaza ati bamarene bashinzwe iki n'abapare ko tutababona bigaragaza muri ibi bibazo abamarene na pare naje gusangara mu mafoto bya bamwe n'abantu kuri sinye yabye ati yatafataga kubaza ubumarene bwanyu n'ubupare bwacu bimaze iki nimba umuntu ashaka kujya mugenzi we atabanje kugisha inama wa muntu uri hafi igihe cyose benshi busangara mu mafoto iki cyanye rero n'urukundo numva ngewe hakenewe kuba haba ba bantu babegereye mu bafashe ndetse n'aya miryango twitandukanye mufasha abantu bijyanye n'urukundo kundo ikijyanye kandi hari kindi kintu gikenewe gutanga amakuru kugihe cyane kuko hari ukuntu umuntu ahohoterwa ugasanga nyine uko twakoze tubivuga arabibitse urabibika uyu munsi ejo ubibike ejo bindi ubibike ejo bundi uzasanga ariho bivuyemo cyabindi byose twavuze niyo mpamvu rero ikintu cya kabiri ngiye twe numva gikwiye nuko abantu bajya batanga amakuru ku gihe aho iryo hohoterwa ryabonetse sibyo nawe warikorewe n'abaturanyi niba ubona umuturanyi wawe buri munsi wumva bumburi bumburi ukumva urusaku iwe amarira kuko udatabaza kugira ngo babashe kuba bamufasha washobora kuba yagize isoni ariko wowe nk'umuturanyi we wakora iki kuko uba uvuga uti umuntu yahasize ikindi kandi ibijyanye n'uburinganire rwose ihame ry'uburinganire imiryango itandukanye murushaho gutanga amasomo murushaho kumvisha abantu ibijyanye n'uburinganire kuko tumaze kubona ko rwose 60% cyangwa 70% ntabwo abantu barumva ko uburinganire bitavuze ko umugore ari hejuru y'umugabo ntabwo abantu barumva ko uburinganire bivuze ko abantu mu muryango bakwiye kuzuzanya aho kugira ngo noneho bumve ko ari ibintu bigiye kubateranya hagati yabo ibi byaje kugira ngo biteze umuryango imbere ntabwo byaje kugira ngo bibusubize hasi ikindi numva njye cyakorwa ubuyobozi muhane niba umuntu umubonye yakoreye mugenzi w'ihohoterwa mu muhane ibihano kuko uyu kudahana bituma bya bintu byongera bikagaruka mu bikiyongera ugasanga niba umugabo yakubise umugore yajya kuri ribu cyangwa se yajya kuri polisi akamarayo umunsi umwe ejo mu gitondo ukabona umugabo waragarutse cyangwa ugatanga ikirego nimugoroba ugati nzagukubita n'ubundi n'umunsi umwe n'ijoro rimwe nkongera nkagaruka nigiye nuko mbyumva nawe ntabwo rero ndi butandukanye nawe cyane abe Enoke ndetse n'umaze kuduhamagara mwese ndemeranywa namwe ihame ry'uburinganire rishimangirwe uburenganzira nyine bw'umuntu bwubahirizwe gusa ikindi cyo nshaka kongeraho Lili mu hagati y'umugore n'umugabo habaho kutumvikana byo bibaho mwapfakanuka nini mwapfa gato mwapfa abana mwapfa imico mwapfa imbyiso bitandukanye icyo nshaka kugarukaho Lili ni ukuzibukira mu gihe ibintu byanze urazibukira wireba ngo aha hantu ngo nuhava ngo uzabahute kuko ufite no kuba utafite iminsi itatu kuko uzahasiga gatwe cyane nimba umugabo akubwiye ati singa ushaka singa ukunda ubyara abakobwa va hano genda uhita wumva yahita agenda ntabwo uvuze ngo nahita agenda ariko reba nibikurikirwa n'icupa bigakurikirwa n'umutwe ku nzu bigakurikirwa no kuvuga ati urirukanka ndagukurikiza umuhoro nyamara wagenda haguma amagara ni hatari ubwo nyine iyo niyo myanzuro yacu gusa nuko twe tubyumva ariko ntibivuze ngo wowe nawe hari ukuntu ubyumva cyane cyane wowe uri mu kibazo urinda kujya gutabaza nyuma y'imyaka irindwi ubyaye abana hafi bane cyangwa batanu ibintu byita gutanga amakuru please kare kose wari uri hehe kuko ibi ngibi rwose umunsi ku munsi nibyo bigenda byongera bya bibazo bitandukanye uko urengeje amasaha 24 ku kibazo niko iyo kigiye kuza kiza kikubye kabiri uwo muntu yakomeje reka tumuhe amahirwe yanyu iyo nguye reka abari nawe dusorezaho BTN alo mwaramutse neza yego Anastasi umwenda bakabapfa ariko ndabona abo bantu bagenda banga umubiri wabo abo bantu bahaho by'ubuganirwa cyane halo turakumva abo bakuri bose
washakanye bakagombye gutanga amakuru muri iyo nkabanye bo akagenda bakagira muri iyo yego ariko noneho kuri imisi nziza cyangwa ijoro ritongera mu ngo yego ijoro ritongera mu ngo bakagombye kumvikana n'ibyo bihamye mu minsi yo hejuru yahabwiye bakagombye gukorana nk'uko bashakanye bakubahana yego urakoze cyane urakoze cyane tumushimire rero ijuru rito rihera mu ngo reka rero tubabwire ngo mugerageze abantu mubana umugore n'umugabo mubake ijuru rito iwawe kugira ngo rwose ubuzima bukomeze kugenda neza kuko ibiri bikomeza gutya bizakubangamira wowe ubwawe uzahohoterwa ndetse bizagira ingaruka ku mwana ku bana bawe bizagira ingaruka ku muryango wawe ndetse n'igihugu muri rusange reka tubashimire cyane abo twabanye muri iki gice cya mbere cy'insanganyamatsiko twagarutse ku ihohoterwa riri gukorwa mu ngo haba ku bagabo cyangwa se ku bagore no kubana mu ngo byose umunsi ku munsi biraba ariko icyo twababwira nyine cya mbere ni ukuba kubaka iryo juru rito mugakundana hagati yanyu gutanga amakuru ku gihe kugira ngo mubashe kuba mwafashwa ikindi kandi tubasaba no kugira ngo wenda uburinganire benshi mubwumve nk'uko bwakwiye kumvikana ubuyobozi mudukurikiye guhana muhane kugira ngo ibintu bicike hakeneye ko abantu bahabwa ibihano bitandukanye bakabera abandi urugero cyane reka rero tubashimire dufata n'akaruhuko gato tugaruka mu mukanya tuganira amakuru atandukanye